shima n'Imana ko ubu ngubu nta mvura iri kugwa ngo itubuze kumvikana. Amen. Dufite byinshi twashingiraho dushima Imana. Haleluya. Ni ukuri imitima yacu ijye yuzura amashimwe, kandi dushime dufite imitima yumva uburemere n'agaciro k'ibyo tubwira Imana. Ibyo byose tubikesha Imana yacu. Haleluya. Reka tuganire mu magambo numvise kuva ejo bundi Imana yashyize ku mutima wanjye, amagambo atubwira ngo turinde ukwizera kwacu. Haleluya. Turinde ukwizera kwacu, kuko twabaye abafatanije na Kristo. Turinde ukwizera kwacu muri Kristo, kuko turi abafatanije nawe. Yesu ashimwe. Reka dusome Abaheburayo ibice 3. Turasoma duhereye ku murongo wa 12 turageza ku murongo wa 15. Yesu ashimwe. Abaheburayo ibice 3 murongo wa 12 kugeza ku wa 15. Nuko bene data, mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera, umutera kwimura Imana ihoraho. Ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi, hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Kuko twahindutse abafatanije na Kristo, niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye, ngo bikomere kugeza ku mperuka. Nk'uko bivugwa ngo, uyu munsi niwumva ijwi ryayo, nimwinangire imitima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Haleluya. Hebrews chapter 3 from verses 12. Yes ashimwe. Ijambo ry'Imana hano ririmo kuganiriza imitima yacu uyu munsi. Haleluya. Umwanditsi w'uru rwandiko ushobora kuba ari Pawulo, yanditse uru rwandiko arimo yandikira Abaheburayo. Haleluya. Abona Abisiraheli. Yandikiraga abantu basanzwe bazi Imana, yandikiraga abantu bari bafite Imana kuva kera muri gakondo yabo, bari bazi ko Imana dusenga yahoze ari Imana yabo. Ariko Imana dusenga yari ifite uburyo ki yakoranaga nabo kuva kera. Noneho ibihe bigeze by'isezerano rya kera rirangiye, binjiye mu isezerano rishya, isezerano ryo mu maraso ya Yesu Kristo, isezerano rikiza umuntu wese wizeye Yesu Kristo akiha n'ibyaha bye, yuko ababarirwa. Haleluya. Akatangira kugengwa no kuyoborwa n'ubuntu bw'Imana aho kuyoborwa n'amategeko. Yesu ashimwe. Basa n'abavuye mu cyiciro kimwe cy'imyizerere, barapgradinze mu myizerere yabo. Haleluya. Bavuye ku gutwarwa n'amategeko, bagiye noneho ku gutwarwa n'ubuntu bw'Imana. Aba Baheburayo bari bafite ikibazo cy'uko Pawulo abandikira yarimo asa n'urimo kubaburira kwirinda kutizera, kudakomeza kwizera Imana, kuko kutizera Imana kwabo kwashoboraga kongera kubasubiza mu byago nk'ibyo basekuruza bahuye nabyo igihe bavaga muri Egiputa barimo banyura mu butayu, igihe bahuraga n'ibibagerageza bitari bimwe, bigatuma imitima yabo icika intege, batangira kugereranya ubuzima barimo gucamo n'ubuzima bari barimo igihe bakiri muri Egiputa. Yesu ashimwe. Pawulo arimo arababwira rero
umwanditsi nako w'uru rwandiko navuze ko ushobora kuba ari Pawulo, arimo arabandikira agerageza kubereka uburyo kutizera Imana cyangwa se gusubira inyuma mu kwizera kwawe bishobora kukuzanira ibyago byo kuva ku Mana, kandi ibyo byago bikaba byabasha kugeza ahantu habi cyane, ndetse ho kuba wakwirengagiza cyangwa se ukagerwaho n'ingaruka zageze ku Bisiraheli. Ingaruka zageze ku Bisiraheli ni izihe? Murazizi neza yuko abenshi basezeranijwe kugera mu gihugu gitemba amata n'ubuki batigeze bakigeramo kubera kutizera kwabo. Haleluya. Amen. Murongo wa 12 umwanditsi arakomeza ababwira ngo nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera umutera kwimura Imana ihoraho. Haleluya. Amen. Hejuru gato yatangiye arimo kubereka buryo ki Mose na Yesu Kristo, yuko Yesu afite icyubahiro gikomeye kurusha icya Mose. Haleluya. Akomeza ababwira yuko Yesu yaje akiranuka nk'umwana utwara inzu y'Imana. Haleluya. Kandi akomeza ababwira yuko iyo nzu yayo ni twe, niba dukomeza rwose ubushizi bw'amanga n'ibyiringiro twiratana ngo bikomeze kugeza ku mperuka. Haleluya. Kristo afite icyubahiro kuruta icya Mose. Kubera iki? Mose yahawe amategeko, ayobora ubwoko bw'Imana kuva muri Egiputa abujyana mu gihugu cy'amasezerano. Haleluya. Mose yari umuntu. Haleluya. Mose yageze ahantu biramunanira, biramugora, ndetse bituma atagera no mu gihugu cy'amasezerano. Haleluya. Mose yayoboraga ubwoko bumwe. Amen. Aribwo bwoko urubyaro rwa Aburahamu, cyangwa se abakomotse kuri Yakobo, imiryango 12. Yesu Kristo aje ari Imana yahozeho na mbere y'uko Mose abaho. Umva igereranyo. Agarutse noneho uyu munsi Yesu ntabwo atwara ubwoko bumwe, arimo aratwara amahanga yose ari munsi y'ijuru. Haleluya. Kandi Yesu Kristo aje atwara inzu y'Imana yose. Amen. Amen. Iyo nzu y'Imana ni bande? Ngo inzu y'Imana ni umurongo wa 6 ndi gusoma muri icyo gice. Ngo ariko Kristo akiranuka nk'umwana utwara inzu yayo. Iyo nzu yayo nitwe niba dukomeza rwose ubushizi bw'amanga n'ibyiringiro twiratana ngo bikomere kugeza ku mperuka. Yesu ashimwe. Iyo nzu yayo nitwe niba haleluya dukomeza rwose ubushizi bw'amanga. Turi inzu y'Imana niba dukomeza ubushizi bw'amanga, niba dukomeza ibyiringiro dufite uyu munsi. Haleluya. Ibyo byiringiro dufite, ubushizi bw'amanga n'ibyiringiro dufite uyu munsi, bigakomeza kugeza ku mperuka. Harimo ijambo rikomeye rigarutse nanone kuri uyu murongo wa 14, havuga ngo kuko twahindutse abafatanije na Kristo, niba iragarutse, dukomeza rwose ibyiringiro byacu
twatangiranye ngo bikomere kugeza ku mperuka. Muri iki gice hari amagambo yigarutsemo. Umurongo wa 6 usa n'umurongo wa 14. Haleluya. Turi inzu y'Imana, turabafatanije na Kristo, ariko ibyo ngibyo birashoboka niba dukomeza. Harimo inshinga yitwa gukomeza. Haleluya. Niba dukomeza ibyiringiro byacu twatangiranye, umurongo wa 14, ibyiringiro byacu twatangiranye, ibyo byiringiro twabitangiranye ryari? Kuva igihe twizeraga ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Haleluya. Umunsi twizeraga ko Kristo ari umwami n'umukiza, tukizera ko turi abanyabyaha. Haleluya. Tukemera ko dukwiye gucirwaho iteka kubw'ibyaha twakoze, tukemera ko umuntu watandukanyijwe n'Imana, hanyuma tubwirwa yuko urukundo rw'Imana rwohereje Yesu Kristo kugira ngo apfe mu cyimbo cyacu, kandi ko umwizera wese aza akihana ibyaha bye azababarirwa, akaba icyaremwe gishya, akaba umwana w'Imana. Ibyo byiringiro tukabyakira, tukabyizera, tukakira umwami Yesu Kristo. Muri uko kumwakira tukababarirwa ibyaha, tugahindurwa ibyaremwe bishya, tukaba abana b'Imana, tukabimenya neza, ndetse tugatangira kugenda nk'abagendera mu mucyo. Haleluya. Ibyo byiringiro twatangiranye nabyo from the beginning tugikizwa. Ibyo byiringiro n'ubwo bushizi bw'amanga ni iki? Ni ukwemera ukabwira umuntu utizera Imana, ukamubwira uti jyewe narakijijwe. Haleluya. Ni ugushirika ubwoba, ni ugushira isoni zo kuvuga uwo uriwe n'icyo wahindutse cyo muri Kristo. Kabone niyo bakubona ukiri wa wundi ucyambaye mu uracyari inzobe, uracyari muremure, urakirabura, uracyafite umusatsi mwinshi n'iki, ariko ugashira amanga, ugashira ubwoba bwo kumubwira ibyo atarebesha amaso. Haleluya. Wowe wizera wahindutse byo, none ukamusigira umwanya wo kugenzura koko ko ibyo wamubwiye ari byo. Ibyo azabibonera he? Azabibonera mu mirimo yawe no guhinduka kw'imibereho yawe yose. Haleluya. Noneho Pawulo arimo aravuga ati rero hari igihe abantu batangira neza bagakomeza, ariko byagera imbere bagacika intege, bakanamuka, bakabivamo, bakumva ko ibyo bibwira wenda hari bitari byo. Haleluya. Abisiraheli byababayeho, bavuye muri Egiputa, babona ukuboko gukomeye kw'Imana, babona uburyo ki Imana irimo iteza ibyago abanyegiputa. Haleluya. Bavuyeyo babona uburyo ki Imana itandukanyije inyanja itukura, birabatungura bwa mbega Imana ikomeye. Bavuyeyo bataravayo babona uburyo ki Imana yishe abana b'imfura bose b'abanyegiputa, ababo barasigara, bavuga mbega Imana yacu. Haleluya. Bahagurukana muri Egiputa bafite imitima yuzuye umunezero n'ibyishimo n'ibyiringiro n'imbaraga na confidence nyinshi cyane. Bageze ku nyanja itukura iratandukana, baravuga bati Imana noneho dufite ntabwo turayibonaho. Barakomeza muri bakinjira mu butayu. Haleluya. Vuga ubutayu. Bakigera mu butayu, ubutayu ni ahantu ho kugeragerezwa. Ubutayu ni ahantu Imana ishaka kubona umutima w'umuntu yakijije. Niba umutima koko warakijijwe, warasobanukiwe icyo Imana yamukunze yamukoreye. Ubutayu ni igihe cyo kugeragezwa. Ubutayu ni ibihe byo gushyirwa ku munzani. Ubutayu ni igihe kigoye ducamo, ibyo bihe duciyemo bishobora kuba ari indwara, bishobora kuba ari ikibazo runaka, bishobora kuba ari minerval, bishobora kuba ari urugo, bishobora kuba ari umuryango, bishobora kuba ari umuntu ukubangamiye, bishobora kuba ari ibihe bikomeye nk'ibi turimo by'ubukene. Ubutayu ni ikintu kibabaza. Haleluya. Mu butayu ngo harimo izuba ryinshi, harimo inyota. Hari izuba ntiyatandukana n'inyota. Yesu ashimwe. Ubutayu nta mazu bari bafite bararamo. Yesu ashimwe. Muri Egiputa bari bafite amazu bararamo. Bavuye batangiye kurara mu mbeho yo mu butayu. Haba imbeho nijoro. Please. Mu butayu habamo inzoka. Mu mucanga uri mu butayu habamo inzoka ziteye ubwoba. Mu butayu nta byo kurya birimo. Mu butayu ni ahantu nta biti ubona bimeze nk'ibi. Wapi? Ni umucanga gusa. Ujya ubona desert mu mafilme.
noneho aho ngaho bahageze birabacanga, inzara irabarya, nta byo kurya bafite, stock imaze kubashirana. Haleluya. Stock bavanye muri Egiputa imaze kubashirana. Noneho batangira kwibaza turabaho dute. Batangiye kubaza Mose, ariko se Mose, turashimye ko twabonye bya bibazo, ariko se ubu bimeze bite? Turarya iki? Turanywa iki? Bimeze bite? Mose arababwira ati muhumure, Imana yabavanye muri Egiputa ifite uburyo iri bubigenze. Haleluya. Iyo ugeze mu kigeragezo, iyo ugeze mu butayu, uba ugeze mu gihe cyo kwibuka ko hari ababigeragerejwemo, bamwe baranesha abandi baratsindwa. Yesu ashimwe. Iyo ugeze mu kigeragezo cy'ubuzima, umenye ko ari ubutayu ugezemo, kandi iyo ugeze mu butayu buri gihe uba ukwiye kwibuka ko mu butayu harimo gutsindwa cyangwa se gutsinda. Abisirayeli benshi baratsinzwe mu butayu. Haleluya. Abantu bari bafite ubwenge, bari bafite logique, bari bafite imitekerereze abantu bakuze, benshi baguye mu butayu. Impamvu ni iyihe? Nuko bitewe n'ubwenge bwabo n'imitekerereze yabo na analyse bakoraga, basangaga bidafite logique kuba baravuye mu gihugu bakaza kunyura mu butayu kandi nta byo kurya bafite, nta stock ihagije bateguriwe. Haleluya. Baravuga bati ntabwo ibishoboka, baritotomba, bitotombye kubwira Mose batari ku bundi watuvanira Egiputa. None se gupfira mu butayu no gupfira hariya bitandukaniye he? Hari inzara igiye kutwica n'inyota, hariya ntabwo twe dufite ibyago biri direct, twarakoraga ariko abana bacu babagaho barakuraga. Yesu ashimwe. Abana barakuraga, twarakoraga tukaguma ubutafari kunyuza, tukabona ibyo kurya tukarya, amasoko kurya bageraga tukagenda tukaryama. Yesu ashimwe. Twari mu buzima bugoye ariko byibuze ntabwo twapfaga. None hano tuzanye mu rupfu. Mose akababwira atoya, ntabwo ari urupfu. Imana mwabonye yakoze biriya bikomeye, ibasha no kubagaburira kandi ikabageza mu masezerano. Kandi aho tugiye ntimurebe ibingibi turimo ducamo, ibingibi turimo ducamo Imana irabiducishamo mu buryo bwayo. Haleluya. Ariko aho tujya ni heza cyane. Icyo gihugu kirimo ibyo kurya bireze, kirimo amazu muzubaka muyabemo, kirimo umunezero, kirimo ibyishimo, kirimo umutekano. Baravuga bati genda ubise utubwira biri hehe, tuzabigeramo duteze tugiye gupfa. Yesu ashimwe. Ariko Mose yarababwira ati ntabwo muri bupfe, kuko Imana ntabwo bazaniye kubicira mu butayu. Bakomeza kwinangira imitima, bakomeza kwanga kwizera Imana. Haleluya. Bakomeje kwanga kwizera Imana, Imana irababara, ibanza kugerageza kubaha manu, ibyo kurya bikava mu ijuru, nijoro bikamanuka mu gitondo bakabitoragura bakarya. Yesu ashimwe. Amazi bagera ahantu hatari amazi, ko bahoraga bagenda n'urugendo barimo, bagera ahantu hatari amazi, Imana ikabwira Mose iti kubita urutare amazi avemo, akarukubita amazi akavamo bakanywa. Yesu ashimwe. Niki Imana itabakoreye? Yesu ashimwe cyane. Bakenera inyama, Imana ikohereza inkware. Inkware ni inkoko, ni inkoko zo mu ishyamba, zikaza bakarya inyama. Haleluya. Ariko still bakomeza kwinangira, bakomeza bahora bitotomba, repetitive, babisubiramo. Kuki twavuye buri uko bageze inzara bagatonganya Mose, kandi uko batonyamanganyaga Mose, ye Mose arahagaze mu kingo cy'umuyobozi Imana yashyizeho, basaga n'abatonganya Imana direct. Kuko atariko kuri mubaha ibyo kurya buri munsi, kuri mubaha amazi, ko mutarapfa, nta muntu uricwa. Ni ukuri kw'Imana nta muntu wigeze wicwa n'inzara mu butayu. Haleluya. Abapfuye bose mu butayu, wibuke ko ni ukuri ngo ibirenge byabo ntibyigeze biturika ngo bibyimbe. Amen. Ng'inkweto sandale bavanye muri Egiputa, igitangaza cyabaye ngo ntabwo zigeze zisaza. Amen. Bivuga ko nta hantu bari bafite handi bari buzigure mu butayu. Imana irapreservinga, iri inkweto zabo ntizasaza. Yesu ashimwe. Icyo ni igitangaza cy'Imana. Irabagaburira umunsi ku wundi, ibahaye amazi yo kunywa, kandi barimo barabwirwa yuko mu gihe gito baragera mu isezerano. Amen. Kuki batihanganye ibihe bigoye by'igihe gito barivamo, kandi ko bari babwiye yuko igihe cyiza igihugu bagiyemo gitemba amata n'ubuki.
Pawulo rero umwanditsi w'uru rwandiko rw'Abaheburayo arimo aributsa Abaheburayo, mwibuka ko Abaheburayo ni abana babariye abantu baciye mu butayu. None arimo arabibutsa aravuga ati muramenye mutinangira imitima mukanga kwizera icyo Yesu yabakoreye. Haleluya. Nk'uko basogokuruza banze kwizera Imana mu butayu, bigatera Imana kubarimbura. Yesu ashimwe. Bigatera Imana guhindura isezerano ryayo, kandi ntabwo yarihinduye isezerano rusange, ntabwo ryahindutse. Yesu ashimwe. Ariko abanze kwizera nibo bivanye mu isezerano. Oh haleluya. Amen. Abanze kwizera nibo bikuye mu isezerano, ariko isezerano ryo ntabwo ryahindutse kuko ryarasohoye. Amen. Amen. Kalebu yarigezemo, Yosuwa yarigezemo, abana bari munsi y'imyaka 20 bava muri Egiputa bose barigezemo. Haleluya. Kubera iki? Kuko abana ntabwo bafite iriya mitwe minini yo kwanaliza no kuvuga ngo ariko iki gihe cya corona kizamara neza ngari, use tuzabaho dute? Bagatangira kwigaragambya. Mbese ntabwo mwumva mu bihugu bimwe batangiye kwigaragambya? US ntabwo mwumva kuri televiziyo abantu batangiye kwigaragambya ngo barashaka gusura mu buzima busanzwe, ibintu bya byo kuguma mu rugo byabananiye. Yesu ashimwe. Abo ni abantu bakuru, ariko abana baratuje. Yesu ashimwe. Yesu ndabyibuka aravuga ngo abazagera mu ijuru ngo ni abafite imitima imeze nk'iy'abana bato. Yesu ashimwe. Imitima itagashaka kuburana n'Imana. Oh haleluya. Umutima Imana ivuga iti humura nzagutunga, ukizera kandi ko kikagutunga. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana yarambwiye ngo ndeka akazi nze kuyikorera izantunga. Haleluya. Ndabyizera ndakareka kuva 2018 17 mu kwezi kwa 4. Yesu ashimwe. Ntabwo turaburara. Haleluya. Mwaraburaye? Hari umuntu waburaye? Hari umuntu wa inzara yishe sara arananuka? Amen. None si yo Imana iturinze? None si yo Imana nizeye? Haleluya. None se ntidusa neza? Haleluya. Amen. Naretse akazi turi muri iyi nzu. Amen. Iyi nzu turayikodesheje. Ubu se bigeze batwirukana ngo twananiwe kwishyura inzu? Haleluya. Iyo wizeye Imana ukareka logike za kimuntu ukagendera ku Imana yavuganye, haleluya, Amen. ukarinda 14 ahubwo muhugurane 13 ngahubwo muhugurane iminsi ikitwa iminsi yose bikitwa uyu munsi, hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Haleluya. Hatagira umuntu ugira ikibazo akibwa ibyaha bikamutwara umutima, akararikira byinshi kurusha ibyo afite Imana yamuteguriye. Abisirayeli cyabagoye, bararikiye ibyo kurya. Nusoma neza igitabo cyo Kuva uzasanga ikintu Abisirayeli bahuye nacyo cyabagoye, ngo bibukaga tungurusumu zo muri Egiputa. Abize history bavuga ko Egypte niho ibirungo byinshi byatangiriye, batangira kubicuruza babijyana ahandi. Yesu ashimwe. Abisirayeli rero bamenyereye kurya ibyo kurya urukarango rurimo tungurusumu, ibyo kurya biryoshye byo muri Egiputa. None barimo bararya manu ngo byari bimeze nk'igizi, ngo byari ibyo kurya bifite intungamubiri zose Imana yateguye, ariko teste yabyo hari ukuntu yari imeze ukuntu. Yesu ashimwe. Barabirya birabasema, ibiryo bimwe buri munsi. Yesu ashimwe. Barabirambirwa, ariko bagombye kwihangana, ntabwo byari gutinda n'ukuri. Burya bise batinze mu butayu bamaramo igihe cy'imyaka 40, ni ukubera ko binangiye imitima.
ariko ubundi ntabwo gahunda y'Imana ariyo kwamaza imyaka 40 muri ruriya rugendo. Yesu ashimwe. So iyo utarinze ukwizera kwawe ukomeze wihanganire ibyo urimo gucamo, urye bike ariko birimo kubaha Imana. Haleluya. Wambare ibiciriritse ariko birimo kubaha Imana, kuko uzaho urimo kujya ni heza. Yesu ashimwe. Wiga amashuri aciriritse ariko arimo kubaha Imana, kuko uzi ko imbere ari heza kurusha urimo kunyura ubu ngubu. Haleluya. Wemere ugume mu rugo, kuko uzi ko kuguma mu rugo birimo umusaruro mwiza wo kugabanya ibihe byo gukomeza gukwirakwira kw'icyorezo, kandi uko kirushaho gukwirakwira niko ibihe birushaho kwiyongera. Yesu ashimwe. Ariko nitwemera tukihanganira kuguma mu rugo, Yesu ashimwe, ubwandu buraba bukeya, hanyuma barita bafungura dusubira mu buzima busanzwe. Yesu ashimwe. Twihanganire ibihe turimo kunyuramo. Amen, amen. Tureke kwibuka ibihe bya kera, ntacyo bikitumariye, byarashize nyine. Ibyo turimo ni ibihe byo kubaha Imana, kandi ijambo riratubwira ngo turamenye dukomeze duhugurane. Yesu ashimwe cyane. Ni ukuri buri mukristo wese akwiriye guhugura mugenzi we. Guhugura ni iki? No kubwira mama, Yesu bimeze gutyo uyu munsi, ariko uruzi ko nidukomeza kwihangana Imana izaduha umugisha. Yesu ashimwe. Niba wihanganira ibintu urimo, uzi ko Imana iza ntabwo ari ishobora iza. Haleluya. Abagendana n'Imana baba bava ahantu hamwe bajya, ngo niyo mpamvu tuba mu bwiza bumwe tujya mu bundi bwiza burushijeho. Yesu ashimwe. Intambwe iyo twateye ejo, niba dukomeje kwizera Imana, intambwe y'uyu munsi irimo iratwegereza mu masezerano kurusha iyo twatera ejo. Amen. Kwihangana rero k'uyu munsi reka kurushaho gukomera kurusha ukw'ejo. Amen. Kuko aho tujya ni heza kandi mu masezerano. Kandi ngo nidukomeza guhugurana tugakomezanya, buri umwe wabona mugenzi waguye mu cyaha ukamubwira uti oya, ibuka hari aho turimo kujya. Icyaha ntikigutwara umutima ngo ugitindemo, ukirarane, ukibyukane, ugisubiremo. Oya, nubona mugenzi wa mwene se aguye mu cyaha, muhugure hakiri kare bikitwa uyu munsi, kuko nakomeza kujya muri ibyo biramugusha mu cyaha cyo gukora iki? Cyo kutizera no kwimura Imana. Yesu ashimwe. Kuko ukora icyaha umunsi, ejo ukacyongera, uba urimo gusunika Imana uyigiza kure yawe. Haleluya. Kandi iyo umaze kwigiza Imana, kutizera bitera kwimura Imana nko kuyikura mu mutima wawe. Noneho wamara kuyimura, amena, ukaba uba ugifite Imana. Kuko ijambo riratubwira ngo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. None se ukwizera nitugutakaza, turaba tugifite bwa buntu? Bivuga ko nibwo buryo bwonyine bwo gutakaza agakiza kawe. Haleluya. Ngo dukomeze twizere, dukomeze twihanganira ibyo ducamo, dukomeze dushikamisha imitima yacu ku Mana. Haleluya. Dukomeze rwose ibyiringiro. Ibyiringiro ni iki? Ibyiringiro ni ukwemera ibyo wasezeranijwe ko bikiriyo. Haleluya. Nibyo byiringiro. Ibyiringiro ni ukwemera no gukomeza kwizera ibyo wasezeranijwe. Ibyiringiro byacu ni iki? Nuko Imana izatugirira neza. Haleluya. Hano kuri iyi si, tukiri mu isi. Amen. Imana, mfite ibyiringiro by'uko Imana izagura Morning Star ikayigeza ahantu hashimishije. Amen. Ariko uretse ibyo byiringiro bya hano ku isi, mfite ibyiringiro by'uko nyuma y'uwo murimo, ninkomeza kuba umwizerwa no kugendana n'Imana, ninkomeza ibyiringiro byanjye rwose, haleluya, ibyiringiro natangiranye kwizera Imana ngihamagarwa, ngikizwa, ibyo byombi nkabikomeza kugeza ku mperuka. Imperuka ni iyihe? Imperuka ni igihe Imana yagennye cyo kugusohoreza isezerano. Haleluya. Haleluya. Imperuka y'isi iza bitwinjiza mu isezerano ryo kubaho by'iteka ryose n'Imana, twebwe abizera. Ariko imperuka y'uru rugendo turimo rw'ubutayu turimo gucamo muri iyi minsi nk'umuryango wacu, ni igihe Imana yagennye cyo kubreakinga through. Haleluya. Birashoboka ko imperuka y'ubuzima turimo gucamo, situation turimo gucamo, ishobora kuba ari ejo cyangwa se ejo bundi.
kunoza. Haleluya. Birashoboka ko imperuka y'ikigeragezo urimo gucamo ari uyu munsi, ari ejo, ari nyuma y'ukwezi kumwe, ari nyuma y'imyaka 2, we never know. Ariko dukomeze ibyiringiro byacu kugeza ku mperuka. Haleluya. Kandi iyo mperuka ni Imana iyizi. Yesu baramubaje ngo watubwiye urya munsi, arabwira ati ibijyanye n'imperuka za buri kintu ni Imana ibifite. Haleluya. Komeza ibyiringiro byawe ku Mana. Ureke kwinangira umutima wawe ngo wibuke ibya kera, ndetse ntugire ikigutera kureba ibyo uyu munsi ngo ubirutishe ibyo abandi barimo gucamo. Haleluya. Ngo urebe urimo urambara t-shirt, abandi uragura t-shirt Nyabugogo, abandi bayigurira muri La Comète. Urimo uragurira mu isoko urajya ku Murindi kugushakisha ibyamake ibyo kurya, abandi barajyana imodoka bagaparika Simba, ibyo uguze ku Murindi nibyo bagiye kugura muri Simba, ariko mwakoresheje imodoka aguriye muri supermarket, wowe ugiye aho batandika hasi. Ariko ni bintu Yesu ashimwe. Kubera iki? Urimo uraca mu nzira yo mu butayu. Ubutayu ni bwiza kuko ubutayu iyo twitwaye neza mu butayu butwinjiza muri Kanani yacu. Dukomeze ibyiringiro byacu, komeza kwizera Imana yawe, komeza kwirinda icyaha n'igisa nacyo, kuko icyaha gituma umutima wawe ukomeza kwinangira ukimura Imana. Haleluya. Icyaha gituma urarikira iby'isi n'umubiri na Satani, ariko umutima wizera ukomeza kubaha no kumvira Imana, ukomeza kwishingikiriza Imana, ukomeza kwihanganira rutine ni ibintu bihoraho, ibintu bigusema, urya buri munsi, wambara buri munsi. Nzahora mu mwambaro umwe ngeze ryari? Nzarya ibyo kurya bimwe kugeza ryari? Nzambara urukweto rumwe kugeza ryari? Haleluya. Cyo ni igihe cy'ubutayu. Nugera i Kanani, haleluya, Imana avuga ngo muzatangira kurya ku byo mutahinze. Yesu ashimwe. Ngo muzarya imicwira ni ngo ni ibyo kurya abandi bahinze biragogera, basanze ibitoki byareze, imineke, ingano zarakoze iki, bamaze imyaka igera kuri 3 barya ibyo batahinze. Yesu ashimwe. Icyo gihe ni umaze kwinjira igihe imperuka y'ibihe byawe byageze. Igihe umusozo wageze ku musozo w'ubutayu, utangira kurya ibyo utakoreye, ibyo utabiriye icyuya. Haleluya. Utangira kurya ibyo utabiriye icyuya, utangira kurya ibyo abandi bakoze. Yesu ashimwe. Ibyo ni ryo sezerano ry'Imana, ariko kondisiyo ihangane, shikama, komeza ibyiringiro byawe kugeza kumeruka. Reka dusenga Imana. Mwami Imana, turagushimye kandi turakubashye. Iri ni ijambo rikomeye umanuye mu mitima yacu. Reka amatwi yacu aryumvishije risesere mu mitima yacu, mu bugingo bwacu, byinshi bihindure Mana imyumvire n'imitekerereze y'uburyo dufata iby'iki gihe. Uwiteka bitume bituganisha gukomeza no kugera ku mperuka y'ibyo twasezeranije. Ndagushimye Mwami, ndakubashye. Komeza ubane natwe, uduhe imbaraga, ubwiza bwe butwambare, kandi uduhe imbaraga zo gukomereza mu bihe kugeza ubwo umwe azageza ku mperuka y'ibihe wamuteguriye, maze mwinjize mu masezerano ye nk'uko uruwo kwizerwa by'ukuri. Ntihagire uwo muri twe wakwinangira umutima akagerwaho n'ingaruka z'abaguye mu butayu. Mwami byacu, ndagushimye kuko Imana yacu. Komeza ushingwe hejuru ijambo y'Imana mu izina rya Yesu. Amen.